Uri kubeshya, ndabibona ko ufite ikibazo. Nta kibazo na kimwe mfite. Nanjye ndi gutekereza cyane njyewe, nicyo cyari gitumye mba lost kuri, ariko ubundi meze neza. Jerry, basi ihangane. Jerry, ihangane, ntabwo umeze neza, chéri. Byimeze Uri kugerageza neza. kunyumvisha ko umeze neza, ariko No. ntabwo umeze Alice, neza. Meze neza. None urabizi ko iyo ndi kumwe nawe guhita mera neza cyane. Ubwo turi kumwe ni ukuri meze neza, sibyo? Baby. Ngambwira. Subizi ko ngukunda. Nanjye ndagukunda cyane. Njye subizi, subizi. Yeah, ndabizi. Subizi ko ibintu byose nakwemereye ko tuzabicanamo. For real, nanjye ariko narabikwemerera ibyo ngibyo, sinabikubwira? Ntabwo wabimbwiye. Baby. Ndashaka kujya nkubona wishimye, udahangayitse, nta kibazo na kimwe ufite. Nyine nanjye iyo mbona umeze neza, nanjye binyongerera mood nziza, nanjye nkamera neza. Yeah, nanjye I promise yuko ni ukuri nyine ngomba kuba ndi iruhande rwawe nyine igihe cyose, kandi nkishima nawe ukanishima, sibyo? Yeah, Kuko baby. ndabizi neza ko iyo mpangayitse nyine tugira ikibazo. Chéri, mbabarira utuze, ibintu bikuremereye byose ndabizi ntabwo byabura, ariko ihangane, bizamera neza. Ndabizi ko tuzabaho twishimye, dutuje, njye nawe mu rugo rwacu. Yo, urabizi se? Noneho muri aka kanya Lewis akomeje kuba yahangayika cyane kubera akazi ko mama we, buri move zose, buri ntambwe yose ateye, mama we aba amuri inyuma, aba amurya insyadaburenge. Ese muri aka kanya batekereza ko Lewis azakora iki kugira ngo mama we yemere Alice nk'umukazana we? Ese utekereza ko uyu mukecuru yabikora ibyo kuba yakira Alice nk'umukazana we? Ukuntu tumubona, ukuntu tuzi ukuntu akareshe, ndetse ukuntu tuzi uburyo yangamo Alice, uratekereza ko yamwakira nk'umukazana we? Ese Alice we ni ikihe kintu azakora kugira ngo uyu mubyeyi amwiyumvemo, amukunde? Ese utekereza ko kuba umuntu witwa Lewis muri aka kanya buri kimwe cyose akoze aba ari kugira ngo mama we bataba wenda banatongana, bataba wenda banashwana, agakomeza kuba yamwubaha, uratekereza ko mu gihe icyo ari cyo cyose Lewis azaba yabonye ko mama we atangiye kuba yarengerera, atangiye kuba yamwinjira mu buzima bw'akabya, uratekereza ko Lewis we atazahinduka akaba wundi? Lewis turazi neza ko ari umwana mwiza. Ese urabona uyu mubyeyi ngo ni mama we atazamuhindura? Guys, mbaye ikaze. Wowe nibwo bwa mbere wowe wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri iyi buto yanditseho subscribe yawe, nawe wisanga mu banyamuryango wa filime yacu The Homeless Girl. Kandi ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo muri comment, uko batubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu The Homeless Girl. Murazi ko tubakunda, murazi ko muri abantu b'intwari, murazi neza ko ibikorwa byose tegura umunsi ku munsi kuri filime yacu The Homeless Girl nimwe tuba turimo kuba twategurira. Rero nawe niba wisanze hano kuri iyi channel, ntugende utabanje wakanda kuri iyo buto yanditseho subscribe, cyangwa se ngo ube watanga ibitekerezo muri comments, ubwire nawe ukuntu uri kwiyumva. Ngiye mama uri kumva kuri mikoro nitwa Nonsenga Venkei. Muri aka kanya twese turi kubona ko urukundo rwa Lewis ndetse na Alice byo kugira ngo ruzemerwe, kugira ngo buri muntu wese azabemere nk'aho rumwe akundana n'undi, turazi neza ko bizagorana. Nana ndetse na mama we kuba biyumvisha ko umuhungu wabo Lewis akundana na Alice ni ikizira. Bo kuba Alice muri aka kanya bazi neza neza ko ari umukene, muri aka kanya bamuzira urunuka. Ese ubona ubuzima Alice akomeza kuba yacamo, cyangwa se ubuzima Lewis akomeza kuba yanyuramo, ubona hari igihe kizagera Lewis akicuza impamvu yaba yarakunze Alice? Turazi neza ko Lewis urukundo akunda Alice ari urukundo rwa nyarwo, ndetse amukunda urukundo rutari rwa rundi rw'agahararo. Turazi neza ko amukunda abikuye ku mutima, ariko muri aka kanya turazi neza ko bari kurwana intambara batazi neza ko nabo bazayitsinda. Kuba mama wa Lewis akomeje kuba yashyiramo imbaraga zikomeye cyane kuba yabatandukanya. Ndetse tukaba turi kubona ko na Lewis mushiki we Nana nawe akomeje kuba yamuhagata bya danger, nawe akomeje kuba yamutesha umutwe ku buryo bukomeye, kuba Lewis atumva neza uburyo mushiki we, aho kugira ngo abe yamushyigikira ku byifuzo bye, ahubwo akaba ari gukomeza kuba yamuhindanya gutya bene kano kageni, ntabwo azumva neza. Ese muri aka kanya kuba Nana akomeza kuba yafata musaza we, ntabe yanamutega amatwi ngo abe yamwumva, yumve ibyifuzo bye yifuza mu buzima bwe, muri aka kanya ntekereza ko Nana we ibyo akora ari byo mushiki w'umuntu yagombye kuba yakora? Ese ari wowe wisize mwanya wa Nana? Ndimo ndabaza mwebwe abakobwa cyangwa se abagore, ari wowe wisize mwanya wa Nana, musaza wawe wemera ko buri kimwe cyose yakora ari cyo mwebwe mwaba mwifuza, aho kugira ngo wowe yifatire ibyemezo bye nk'umuntu w'umugabo? Ndagira ngo mwandike ibitekerezo muri comment, mutubwire nawe ukuntu muri kwiyumva kuri filime yacu The Homeless Girl. Muri aka kanya Nana nawe, nubwo akomeza kuba yumva neza ko yakurikiza, yumva neza ko musaza we yakurikiza ibyemezo bye, ariko nawe turazi neza ko muri aka kanya ari kurwana intambara atazi neza ko aratsinda, kuba akunda Dani, ndetse Dani nawe muri aka kanya akaba yikundira Tricia. Muri aka kanya Nana nawe akaba atazi neza ko Dani yamukunda. Ese uratekereza ko Nana we muri aka kanya, namara kuba yamenya amakuru ko umuntu witwa Dani wo akunda, ndetse akaba atinya ko yabimubwira, Dani we akamufata nka mushiki we, muri aka kanya akamenya neza ko akunda Tricia, utekereza ko yazabyakira? Ese muri aka kanya Tricia we, uratekereza ko urukundo Dani yamusabye, kuba yaramubwiye ko amukunda, uratekereza ko azamwemerera akamuha urukundo? Ese uratekereza ko umuntu witwa Dani muri aka kanya kuba akunda Tricia, ubona Tricia we azamwemerera bagakundana? Ndagira ngo mwebwe mukurikirana filime yacu The Homeless Girl, namwe muba mwifuza kuba mwaba abanyamuryango ba filime yacu The Homeless Girl, ukaba wisanze hano kuri iyi channel, icyo usabwa ni ukuba wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nawe wisanga abanyamuryango bagize filime yacu The Homeless Girl. Kandi ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo muri comment, ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu The Homeless Girl. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko ibikorwa byose dutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu The Homeless Girl ari mwe tuba turimo kuba twategurira. Rero nimba wageze hano kuri iyi channel, tukaba tugeze uyu munota turi kumwe muri kino kiganiro, ndagusaba kugira ngo nube wahava utabanje watwiyungaho, ngo nawe ube winjiye mu banyamuryango bagize filime yacu The Homeless Girl. Ese muri aka kanya ni ikihe kintu wakora uri Alice? Muri aka kanya ko tubona mama Lewis rero yakifatiyemo ibyo gukomeza atuma abantu bamuhemukira, banga kuba bakora akazi yabahaye, ahubwo ko tubona ari we wifatiyemo muri aka kanya, uratekereza ko muri aka kanya Alice noneho ubuzima bwe bugiye kuba bwagenda ute? Guys, mbaye ikaze. Wowe nibwo bwa mbere wowe wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo ube wadutera inkunga kuba wakanda kuri iyo buto handitseho subscribe, nawe wisanga mu muryango wa filime yacu The Homeless Girl. Kandi ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo muri comment, ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu The Homeless Girl. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko ibikorwa byose tegura umunsi ku munsi kuri filime yacu The Homeless Girl ari mwe tuba turimo kuba twategura. Rero nimba nawe wisanze hano kuri iyi channel, tukaba tugeze uyu munota turi kumwe muri iki kiganiro, icyo usabwa ni ukuba utava hano kino kiganiro kitarangiye. Icyo usabwa ni ukuba ntega amatwi iyi minota 10 yonyine, tukaganira kuri filime yacu The Homeless Girl, niba uyikurikirana umunsi ku munsi. Njyewe uri kumva kuri mikoro nitwa Nonsenga Venkey. Muri aka kanya twese turi kubona ko ubuzima bwa Alice, ahantu buri kwerekeza ari ahantu habi cyane. Turi kubona ko mu gukomeza kuba we na Lewis urukundo rwabo rukomeza kuba rwagenda neza, ari nako ibyago bikomeje kuba byamuzira. Alice turazi neza ko muri aka kanya kuba ari kuba hano muri izi karitsiye, kandi tukaba turi kubona ko ari hafi. y'ahantu mama Lewis atuye. Turi kubona ko bikomeje kuba byahungabanya umutekano we cyane, kandi turi kubona ko Alice ikintu cyamubera cyiza, ikintu cyatuma ubuzima bwe bugenda neza, ni ukuba yimuka hano akahava. Ese uratekereza kuba muri aka kanya Lucky ahuye na mama Lewis, akaba amaze kuba yakira amakuru ko Lewis Lucky atamuzi na gato, kandi Lucky akaba abana na Lewis? Ese uratekereza ko umunsi mama Lewis amaze kuba yamenya ko umuntu ucumbikiye Alice ari Lucky, akaba yaramuhakaniye, ese uratekereza ko Lucky we muri aka kanya atazabura akazi ke, akabura buri kimwe cyose? Ya, urabizi se, buri muntu wese wegereye Alice turi kubona ko bitangiye kuba byamugiraho ingaruka zikomeye cyane, kubera ko Alice muri aka kanya kuba yarangirije ubukwe bwa Tricia ndetse na Lewis, nta mahoro azigera agira mu gihe icyo ari cyo cyose azaba agikundana na Lewis. Ese muri aka kanya uratekereza ko ubuzima bwa Alice, ese uratekereza ko urukundo rwa Alice ruzigera rugira agaciro imbere ya mama Lewis, ko tuzi uburyo amuziramo, ko tuzi uburyo umuryango waho umwanga? Ese uratekereza ko Alice azakora iki muri aka kanya? Uratekereza ko Alice ubuzima bw'ahantu buri kwerekeza ahantu heza? Guys, nkwibutsa ko wowe niba wisanze hano kuri iyi channel, ntube wahava utabanje wakanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, kugira ngo nawe wisange mu banyamuryango bwiza filime yacu The Homeless Girl. Yo, urabizi se, noneho muri aka kanya noneho mama Lewis amaze kuba yamenya ahantu Alice atuye. Noneho muri aka kanya kamubayeho, noneho ntabwo tuzi situation ahise ajyamo, uko ntaraza kuba yayikuramo. Mama Lewis amaze kuba yamenya ahantu Alice aba. Ese muri aka kanya noneho natangira noneho kuba yamugendaho, ko tuzi ko mama Lewis nta mikino agira, ko tuzi ko mama Lewis kuri Alice yakora buri kimwe cyose ariko akamukura mu nzira? Muri aka kanya tukaba tumaze kuba twamenya ko yamaze kuba yamenya ahantu atuye. Urabona Alice bitamurangiranye. Yo, urukundo rwe na Lewis noneho muri aka kanya ntabwo tuzi niba rurongera kuba rwagenda neza nk'ibisanzwe. Ntabwo tuzi niba runo rukundo rwa Lewis ndetse na Alice ruraza kuba rwakunda. Noneho kuba mama Lewis amaze kuba yamenya ko Alice aho atuye, ndetse kuba namaze kuba yamenya amakuru ko agikururana na Lewis umuhungu we. Guys, mbaye ikaze. Wowe rero bwo bwa mbere wowe wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo wari utera inkunga ko bakanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, kugira ngo nawe wisange mu banyamuryango bwiza filime yacu The Homeless Girl. Kandi ikindi tugusaba hano kuba watanga ibitekerezo muri comment.